ibyo nahoze nibaza yavuze ko namwinye space ndayimuhaye najyeho umuhe mikoro mwese muceceke muri discipline mwumva mubaza ntamwubashye mumanure ndamubaza nk'umunyamakuru nturahi imana ko niwumva mubaza ntamubaza nk'umunyamakuru nk'umuntu mukuru bazundi noneho ngiye kuba umunyamakuru kantani machine playing mubaza ibazo nshingiye kubyo yavuze kugihe yego yambaza okay kuvuga ko udafite urusengero uyobora mu Rwanda narabeshye cyangwa simbe nabazaga urusengero rwanya aho rukorera ruturanye n'akabari kagira rogi ibya kabare na rogi iyo nza kuba ari yewe uhatuye same Jesus aransaba Mike azamuke muzamure aze mubaze kwa Dr. Bishop muneza panda pa Dr. Bishop ukaganira hatarimo harimo kubana nturahiye imana ko niwumva mubaza ntamubaza nk'umunyamakuru nk'umuntu mukuru bazundi abantu bari aho bose nta barumva asha nanjye bisha kugira ngo ayo mana uza ave ku like mwazamutse bita mbona undaraje abantu bati dore Scovia urabizi igihe ntabwo binabiteguye urabizi neza Scovia sibyo yaje nawe uraje ati dore pastor Rugagi na Scovi ati ngaho noneho ngiye kuba umunyamakuru kantani machine playing mubaze ibazo nshingiye kubyo yavuze kugihe nguyu arahari Bishop Rugagi nguyu arahari Mike abandi mwese mufunge Mike zanyu muri kiganire Mutesi na Bishop Rugagi Mheshimiwa mchungaji, amjambo. Amjambo sana. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Mwiriwe neza Imana ishimwe Yesu. Uyu munsi mwahuye na Mutesi randomly imbizi ariko bibaye ngumwe. Ntago tugiye guterana amagambo tugiye kugaruka. Ariko ijwi ryawe rwose ryagenda ari cika sorry ya none rero mwari mukwiriye kuganira wowe na Mutesi Mutesi yambwiye ati mbabarira nganire na Bishop njyewe ndamubaza none nk'umunyamakuru na wansubiza nka Bishop yego birashoboka ko mwaganira yego yambaza okay mwasuzanya Uraboneza Same Jesus Shaka Kerema hari abantu bafunguye marike kandi bari kuri abantu bose bafunge marike hasigare Scovia na Bishop hari umuntu ufite umuntu cyambe mbamanuye mwese Bishop ndakumva Sinzi niba hari biro yawe ufunze urusaku Sinzi ahantu muziki Yego yavuye ngaho mugabo Yego Yabeshye ntaho yagiye ariko ntacyo turihangana tumufata uko ari Ntayo Daniel Yego, wiriwe nyakubahwa Rugagi. Mwiriwe neza Scovia. Yes. Twemereye abantu bari hano ko tugiye kuganira tukibaza kubibaza abantu bafiteho amatsiko tutagiye kubanza kuvuga ku byabanje. Ubwo byabanze buri umwe yavuze uko yumva ibintu mu buryo bwa byakirwa mu buryo buri umwe yabyakiriye uko abishaka. Ariko njye nawe ndagira ngo tuvuge ku birimo kuvugwa ubu nonaha. Ibibazo bibaza yego njyewe Scovia navuze ko utagira urusengero mu Rwanda rukora uyu munsi yego nyakubahwa Rugagi hari urwo ufite rukora cyangwa ntabwo inspection zabayeho ntabwo ari ku rusengero rwa RDMD hafunze isengero 9840 nyakubahwa
ikibazo cyanjye cyabazaga kuri wowe nta kibazo kivuga ku madini mu Rwanda kirabaza wowe kuko niwe navuzeho kandi ninge twavuye twavugagaho hano bikoroheye wasubiza ku kibazo cyawe aho kusubiza kuzinisengera ariko niba iyo nzira uciye ari iri bukugezeyo wahede no navugaga muri rusange kuko byabaye muri rusange nge ndabaza kuri wowe hari urusengero ufite mu Rwanda rukora irwamagana okay wowe ubwawe uri ku kinyamakuru gihe wavuze ko nta ruteraniro ufite nta rusengero ufite rukora ariko ufite ibyo ukora mfite inkuru y'ikinyamakuru igihe keretse niba wenda umunyamakuru nawe yakubeshyeye yego bavuga ko nta rusengero ufite mu Rwanda rukora yambajije aho nyobora aho ndi jyewe nago yavuze ishami cyangwa ikindi yavuze ngo ubu ngubu wowe uyobora hehe urimo kuyobora hehe wamushubije ngo iki namushubije ntaho mfite ndi kuyobora naho nayoboraga mu Ruhango nyabareka musomere kankusomere abantu bari ku gihe barebe ku kijya nta rusengero na rumwe isigaranyaho abantu bashoboka hano kugika cyanditse ngo imodoka ya miliyoni 280 francs Bishop Rugagi cyo hepfo bagize bati kugeza ubu bavuga itorero ryawe ryatangiye 92 baragira nta rusengero na rumwe isigaranyaho abantu bashobora guteranira imbona nkone ku rwego nubwo ni inkuru yanditswe kugira ngo wenda bayitegereye barakwireba wowe ntaho uyo bivuga yego jyewe nawe ufite nyobora ikibazo cya kabiri nabazaga icyo nibajije kuvuga ko udafite urusengero uyobora mu Rwanda narabeshye cyangwa simbeshye ndi umuvugizi w'amatorero ya Redeemed Gospel Church mu Rwanda nshobora gusura itorero aho riri rikorera nk'uko nasuraga mu Ruhango nk'uko nasuye Rwamagana ariko jyewe nkaba ndi Kigali wowe nta torero uyoboye wowe ushinzwe gusura amatorero ndi umuvugizi w'itorero Redeemed Gospel Church ryemewe n'amategeko ya Repubulika y'u Rwanda urusengero rwo mu Ruhango se ruturanye n'akabari hejuru kahagira rogi cyangwa ntabyo twari dufite urusengero rwubatse rutujuje ibisabwa hanyuma urwo rusengero dukora igishushanyo mbonera akarere karavuga ngo rero ibyaba byiza ko mwubaka neza hariya bigendanye n'icyerekezo tujya kwifashisha ahantu bambwira ko bahabonye ndababwira bahafate banyohereza amafoto mbohereza twicara nka bodi y'itorero administration tubohereza amafaranga yo kuhishyura noneho kugira ngo babe bahari nk'abakristo bafite akadere mahariya hanyuma natwe tutangire kubaka nk'uko akarere kabidusabye kabifitemo inshingano n'icyo gishushanyo kiri mu karere ka nyako wa muvugizi w'itorero nabazaga urusengero rwanya aho rukorera ruturanye n'akabari kagira rogi ntabwo jyewe mbizi iby'akabare na rogi iyo nza kuba ari jyewe uhatuye cyangwa se uhashumbye kuko afite umushumba wawe bivuga ngo bashakagaho kwifashisha kugira ngo babe bahateranira hanyuma dutangire twubake mu kibanza cyacu itorero rya Redeemed Gospel Church ni ukuvuga ngo nubwo uri umuvugizi ariko ntufite amakuru y'insengero zose mfite abama makuru aribo bayoboye kwihangana Innocent niwe uyoboye itorero rya Ruhango ni ukuvuga ngo niwe ugomba kumpa amakuru natwe tugashyira mu bikorwa byihutirwa kugira ngo tuzuze inshingano z'ibyo dusabwa ujya mu kiganiro se ukavuga ko navuze ibyo ntahagazeho nk'umunyamakuru wari wamubarijira kubwira ko nta bihari cyangwa bihari nuko bavuze ko mfite inyubako yanjye bwite Muhanga noneho jyewe nkakodesha amaroji nkakodesha n'akabare nkakodesha n'urusengero icyo kintu nicyo navuguruje navuze nta nyubako ngira yanjye bwite nta UPI mfite Muhanga nta nyubako mfite Muhanga nta n'ahantu nkodesha ibara cyangwa se nkodesha amaroji
ariko nyine urusengero rwa Ruhango ruturanye n'akabari na ntuzo reka rero ngiye nguhamakuru ko n'amafoto ngira ngo kuri iyi space ariho icyapa cy'urusengero kiri munsi ya bogi ubutaha undi munyamakuru nakubaza bizagufashe kugira ngo ubizi ahandi bituranye hari akabari niba mbazemera ko mwongera gukoreramo kuko barahafunze kugeza ubu icyo wenda katukigiye ubwo n'amakuru nguhaye ubutaruye afite n'ibyiri icya kabiri nashakaga kukubaza navuze ku modoka Range Rover yego modoka Range Rover wavuze 2017 ibuka umunsi yego andiko no ku kinyamakuru igihe n'uyu munsi wasubiyemo ya muri Canada cyangwa ni iyi Kigali iya 2017 niyo muri Kigali iyo mfite niyo muri Canada iya 2017 niho nibazaga ngo waguze ute imodoka yewe sinzi imodoka kuko ntago natunga imodoka zihenze gutyo ariko naragumagana kuko genda umunyamakuru n'amakuru nahawe waguze Range Rover ukodesha mu gisare u Rwanda rwari rwabahagaritsemo n'ubundi gukoreramo mu 2017 nta modoka mbigufashemo wenda nk'uko wavuze kuri umunyamakuru nta modoka nigeze ngura Range Rover bayiguhereye iki warayitomboye wayihawe n'umuvandimwe byagenze bite kubera ko wenda turi hano nibari na byiza kugira ngo urujijo ruveho ya 2017 ni nayo mpamvu uburyo yubajije umuntu ubufite amakuru yumvaho ya nyanja natanze imodoka yanjye ya V6 Montero nyiha umuntu w'umubishop witwa Caleb ufite itorero ikishasi maze kuyimuha iyo Montero Pajero nari mfite niyo modoka nari mfite hari hicaye nari nabatumiye ari batandatu Range Rover ntabwo ariyo modoka nahisemo nta nubwo ari modoka nifuzaga nta nubwo ari modoka nashakaga Range Rover yanje mu instance tariki 7 z'ukwezi kwa 7 2017 ari na surprise yabayeho icyo gihe Père Spirituel Archbishop yari ari hano i Kigali hari igiterane cyari cyahuriwemo n'abandi bashumba bavuye mu mahanga ndi nicaye kuri biro Archbishop ari muri hoteli ariwe uza kubwiriza uwo munsi iyo modoka niyo yagiye kumuzana imodoka imaze kumuzana aho ngaho nibona yewe nta nubwo iyo modoka ya 2017 irenze miliyoni 25 Range Rover igura munsi ya miliyoni 25 ni igihe ubikubwiye ukuri si ukuri se wifuzaga ko mbigusobanurira niyo mpamvu ni mbombazi Range Rover bakuguriye cyangwa baguhaye iri munsi ya 25 ingana na miliyoni 25 Range Rover y'umwaka wa 2000 yakozwe mu 2007 ni izina gusa wenda iyo ndimo kuvuga ya 2017 wavugaga ya miliyoni 200 mfite abayiguze barahari aho yavuye harahari ikintu cyose ukeneye kumenya ukuri kwacyo kuki bayiguhaye nuko bampana isaha nuko bampana ikindi kintu ntawe nigeze saba ntawe nigeze aho Bishop naravuze ngo yego uri mushuti wa uriya wandi kodinze nubwo mwavuze ngo byatambutse mu kiganiro ntabwo ariho byanyuze ariko nta kibaye yahisemo ko wowe nawe mubizana ngo rubanda rubivugeho ariko nge naravuze ngo ni gute umuntu atunga Range Rover yego atarashaka ari itorero ukorera ribona kwa rubanda rubatunze kuko niho nari inkunza kandi simpazi yego ayo n'andi makuru uzanye yuko ufite n'abandi bakora hirya no hino niba bakorera ku kabari cyangwa atari ku kabari by the way nguhaye amakuru arebe niba bemerane atasubira mu kabari cyangwa muri logi njye ndaba ngo kuki utunze Range Rover ntarabona inzu y'Imana ngo twasaba kuyoboka tujyeho ikibazo cyanjye cyangwa nta na shingiro kigira kubera ko iyo baza kumitishamo bakamitishamo ngo akiri iki kintu kimwe nuko bamitishagamo n'ikindi n'ibyanjye bwite navuga ngo no ngomba kubanza kugura ibibanza by'itorero
ngomba gushaka kubanza kubakira Imana ntabyi byanjye bwite by'imirenge bimeze uko fite hektari nyinshi hano by'ibibanza dufite ku butaka bw'u Rwanda biri mu mazina ya Redeemed Gospel Church mfite UPI ziri ku mazina ya Redeemed Gospel Church Redeemed Gospel Church ntimaze sinyimaranye imyaka 30 kuko numvise abe abivuga ntago nyimaranye imyaka 30 Redeemed Gospel Church nyimazemo imyaka 14 kugira ngo nundi muntu wari hano abimenye nyimaze muri Redeemed Gospel Church imyaka 30 umaze kukugeramo mu myaka 14 yego ubatse insengero zibaye imyaka 10 ubare imyaka 14 ibibanza ubwabyo dufite aho tugomba gushira inyubako ku butaka bwose aho twaguze urusengero Redeemed Gospel Church ni nakazi gakomeye kuko ugomba kujya kuba ku rusengero umaze kumenya ingano na capacity ufite y'abakristo rushobora kuba ku rusengero rw'abantu 300 kandi ufite abakristo 2000 cyangwa se 2500 cyangwa 2300 no kuvuga ngo uko ufite umubare w'abakristo benshi niko uba ku rusengero rugendanye n'umubare w'abantu ni nako ubyibusha inyubako n'inyigo bikigwa neza kugira ngo utihutira kubaka ahubwo bitume wubaka ikintu kirambye kizamara igihe kandi buri muntu wese ashobora kuba yicayemo neza atari ikintu wubaka uyu munsi ngo ejo ugisenye ikibazo cyanjye cyabaga ngo yego mu 14 nta hari urusengero wari nubatse urusengero mu Ruhango ni nayo mpamvu nahagaritse kubaka iby'urusengero nirwo ruhari subu cyangwa nta ruhari nirwo nibyo nibo kukubwira nubatse urusengero mu Ruhango ariko kubera ko twubatse urusengero rutagendanye nicyo n'igishushanyo turarusenya none mu kurusenya twubaka shaka architect adukorera inyigo y'urusengero rugendanye na nuko igishushanyo mbonera kimeze tumaze gusenya aho hantu dushaka ahantu abakristo bagomba kuba bari temporary atari ahantu ho kujya kuba ibyo ngibyo ndi kuvuga bizwi n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango mugiye gukorera hariya temporary hanyuma mutangire mwubake yego mwari mwatangiye rero bafungaho mwari mwagiye by'agateganyo yego no kuvuga ngo izo process zose zitwaye twazitangiye biri muri land center mu karere ka Ruhango ibyo namakuru yose ahari biri mu karere ka Ruhango nyakubahwa nonaha kankubaze nk'umuturage yego akarere kamaze imyaka 14 kataratwubakira aba wicaye ukumva ndimo ndavuga ko akarere katubatse amashuri dutanga umusoro watekereza iki wavuga ko bameye baraho meye uraho ari umukozi cyangwa atari umukozi ntabwo najya mu nshingano z'akarere wambazaga ibyerekeranye n'itorero niyo mpamvu nari nguhaye urugero impamvu nafata ikibazo cya kabiri nshaka kwibaza nanjye naguhaye ingero urambwira ngo uri murambaza ku giti cyanjye ni nayo mpamvu nagarutse ku giti cyanjye yego ntacyo fate kuko mu myaka 14 ari mikeya kuri mwe yo kuba mufite igikorwa wenda gituma amateraniro ataba mu buryo buteganywa n'amategeko mu Rwanda ikindi kibazo nashakaga kukubaza kuri space umvikanye umuntu ntigeze mvugaho mbi kuko ntari mu kiganiro ngo nje kuzana izo detail we yazanye utekereza ute y'abantu bakuganiye barwaye mu kiganiro n'ikinyamakuru gihe wavuze ko ushimira leta ko yarwanyije cyangwa itemera ndetse bitanakwiye ku nyigisho z'ubuyobe aho umuntu uvundi kuvuza umwana kwigisha like ibyo byose mu materaniro y'ubushe twarimo yabisubiyemo icyo nashaka hano kumubaza kugana bamubwira kuri umusengere urababwira ngo avuga ko ngo wasabye amazi ngura amazi arayakohera umwana mubona arayakohera iwe fende pe kw'amahirwe make cyangwa igihe kigeze umutera yego izo mvugo bazaga iwawe bakowe bagataha barira kuko baje njye siko ndi nk'uyu muntu akavuga ngo zaba nabeshya bizaba ari uko
ikintu nabanza kugusobanura sinzi ibi umpaye umwanya wo kubivugaho wiwi ndabanza nihanganishe uwo muvandimwe wagize icyo kibazo ndabanza mwihanganishe kubera ko hari ibintu bibaho unplanned cyangwa se ntateguye yanabisobanuye ko ntabwo nari mari nari ndi mu kiganiro kuri televiziyo ndizera ko yanabisobanuye yabivuze hano kuri space ntabwo hari umunsi w'amateraniro hari umunsi nari nagiye kwigisha kuri televiziyo nkuko abivuze asabirwa rendezvous n'undi muntu wamubwiye ngo ariko wamuzanye akaza uwo muntu niwe bari muri contact nawe ntabwo bari muri contact nanjye sinzi niba ibyo mvuga byumvikana nkuko yabivuze namwumvise hanyuma uwo muntu wamubwiye ngo zana umurwayi hano nawe bamufashe akafata itaxi cyangwa agafata imodoka akazana umurwayi yewe batambwiye batanteguje ngo tuzanye umurwayi wenda amabwire ngo none aha ndi muri studio cyangwa se ngiye mu kiganiro noneho mubanze murindire cyangwa muzamuza nejo nabonetse niyo communication ntabwo yabayeho kuri yewe hanyuma uwo muntu wamwijeje kumuzana agafata imodoka kaza akagera hariya afite umurwayi wenda hagera ntaranahagera kuko iyo gahunda ntayo nari mfite usibye ko ntajya nirengagiza n'umurwayi uwo ari we wese njya mpaguruka hano nkajya naho banumiye nkagenda icyo ni igikorwa ntashobora kwirengagiza na gato mu mwamagaro mfite ahari hose umuvandimwe wenda yakomerekejwe wenda n'icyo kintu ariko ntabwo mbifite ntabwo nigeze na rimwe mara ndevu uwo muntu wenda wamuhamagaye cyangwa se uyu wazanye umurwayi wanyihamagariye ngo nzanye uyu muntu noneho mumufashirize n'umubyeyi wanjye noneho nkamwemerera hanyuma yahagera jyewe nkamwirengagiza kandi namuhaye randevu icyo nicyo cyari nyakubahwa niba uyu muntu namwumvise neza avuga ko igihe yari ahari waje kuza yego ari kurujya mu ofisi usaba ko amazi bayazana ukayasengera udakoze ku barwayi uburyo buri impamvu ni mu buryo bujyanye n'ubuzima muganga iyo atangiye akakubaza ngo waramutse disumeze ute utangira kumva woroha nicyo ndimo gushaka kuvuga gatoya uburyo umuntu yakubwiye si umunsi w'amateraniro si n'umunsi wo kwakira abantu si randevu bansabye cyangwa ngo hari umuntu tugiye kuzana urwo ruhande narwo mujye munaruvugaho ne kuba fisitimu wanyemerera nkabisobanura ko mpari oya hano ni umunyamakuru uri kumwe na bishop abandi muratwihanganira merci wari umunsi w'amateraniro rwose wari umunsi w'amateraniro ok reka mbivuge gutyo muvandimwe ese waba waravuganye nanjye wenda ibyo ngibyo reka umunyamakuru wambaze wenda uraza kubyumvira aho ngaho munyemerere nyakubahwa mu mategeko hari icyaha cyitwa non assistance d'une personne en danger mu mategeko cyangwa se kutita ku muntu ufite ikibazo kimukomereye hari ikintu amategeko abivugaho kandi iryo tegeko narize bisobanuye ngo hari ikintu ntashobora kwirengagiza ku muntu wampamagaye ku muntu wavuganye nanjye yasabye randevu noneho nkirengagiza wa muntu waje ubabaye cyangwa waje urwaye urembye nkareka nkabifata nkaho bidahari kuko sini wenda banambwira niba nigeze mubona kuko hari igihe ahubwo abashobora kuba barakoze amakosa ni ya kuru ibiri ku ruhande wenda batanga amarandevu ku bantu ntibambwire wenda ni muri ofisi ntibambwire ngo hari kesini icyo kintu iyo ndimo gutanga amarandevu abantu bose basengiye mu itorero Redeemed Gospel Church abantu navuga umuntu urembye cyangwa umuntu wese ufite ikese iri emergency please mujye mumushyira mbere y'abandi bose kuko nicyo jyewe nahamagariwe niwe murimo nahamagariwe sinshobora kwirengagiza umurwayi nubwo uyu munsi umwuka wanjye wanyuma washira sinshobora reka ibi twe kubijyaho impaka kuba hashize iminsi ushobora kuba utibuka uko iyo senariyo yagenze ariko uwagize ibyago n'uwakomeretse wayibuka nk'aho yabaye ejo ishobora kuba itaranagenze neza mu by'ukuri kuko nkurikije uko yaganiriye inkuru ye nuko nawe utubwira ko wabahaga priorite bakinjira kandi wabaciyeho gusa nyine iyo biri aho
yabi byari kindi kintu nibaza umuntu yakwibaza kibaza ati se niba barahageze bakakubona kuko utatanze randevu ntubakire cyangwa ntumenye ko barwaye ariko ntubaha umwanya wo kumva nanone nge nk'umunyamakuru nibaje twicaye nko ku murongo imbere y'ibiro bya meya kuko atari umunsi wo kutwakira kaducaho kandi meya ni umuntu dufata nk'utari inyangamugayo cyane ariko wubahiriza amategeko asteriwe tumufata nk'umuntu tutashidikanyaho isaha iyo ari yose n'isogonda rimwe bikaba byaragenze bityo ariko reka twe kubigira impaka reka nguhe agatekerezo kamwe ku byagiye riba uziko kubera abantu bari bazi ko nita ku barwayi uziko hari nabirembyaga yagera muri biro yanjye ngo mushumba nta kundi kunari kugeraho nakoze gutya kuko namenya amakuru ko abantu barwaye abo bantu baha priority umbabarire mbigusabye mimbabaze none umva nkubaza yego ukiri kuri urwo rugero utanze niki cyatuma kukubona bisaba ko abantu bakora icyaha cyitwa kubeshya wari ukomeye ku rwego rungana iki ku buryo utavuga guti ejo muzaze duhurire muri sare mwese ngumva cyangwa kuki abantu bageragaho bafatiyo mesaje yo kubeshya kugira ngo bagere ku muntu witwa ko ari umutambyi ndabisobanura muri ubu buryo navaga muri office saa kumi z'ijoro nakira abantu kugeza saa kumi z'ijoro nkataha nakiriye abantu ngiye guza mu gitondo navaga muri office saa kumi z'ijoro nibwo navaga muri office nkataha ntabwo byabaye rimwe ntibyabaye ukwezi ntibyabaye amezi abiri navaga mu rusengero saa kumi saa cyenda z'ijoro nyakira abantu bavuye hirya no hino saa kumi z'ijoro ukiri kuri urwo rugero rwayo yego nk'umuntu wari ufite umuhamagaro wo kwakira abantu bangana batya yego abo bantu wakiraga aribo n'isi ntama zatatanye ubu bakirwa ubu bari ndabakira kuko dufite twubatse satellite ihuriro ry'amatsinda y'abakristo bacu bivuga ngo twubatse imiryango reka mbivuge mu kinyarwanda kugira ngo byumvikane twubatse imiryango ngo numve ko utari umuyoboke w'idini ryawe aho ndi bukange sinteza ko abantu bakiraga ijoro ryose niba amanywa nijoro babaga ari abakristo bawe nacyo twaza kukibaza ikibazo twacyo mfite ofisi nanone aha n'abakristo ndabakira mfite ofisi n'ubundi uracyakora nk'uko wakoraga ndacyakora nk'uko nakoraga mfite ofisi ikibazo cyanjye nakira abakristo niba barakunze urusengero bagasiga ofisi icyo amategeko atemera ya RGB ni ugukora amateraniro ariko imirimo isanzwe yo barababwiye ngo mukomeze muyikore irimo kwakira abo bantu kubasengera kubabwira bya bindi byose mukora nta kintu na kimwe cyahagaritse umuhamagaro mfite ntabwo mvuga umuhamagaro nyakubahwa ndavuga ibikorwa kwakira abantu ku ofisi y'itorero rifunze byo RGB yabe ko mukomeza kubikora cyangwa yahagaritse imirimo ikorerwa yahagaritse ibikorwa mu rusengero ntabwo yahagaritse cyangwa niba utari kumva sikoje tarame turimo turabumva twe turabumva ariko na indi netiwaka